ndagusuhuje nguhaye ikaze nanone kuri Rwanda Paparazzi TV, cyane cyane wowe tugiye gutangirana aya makuru tukajyana nayo mpaka arangiye. Uri umuntu w'umugabo kandi ndanashimira n'Imana igumera amayinite kugira ngo ukomeze gura interineti kugira ngo ntugacikwe n'aya makuru tuba tukugezaho atari ivumbi nk'uko twabisezeranye ngo inshuti aho zisezeranye ni naho zihurira. Niyo mpamvu nanjye mpora nkubwira nti ndabakunda cyane nkanabasuhuza mbere yuko mbagezaho amakuru mba nabateguriye. Ndabizi muba muri benshi kandi ni byiza cyane ko dukomeza kubana tugasangira nk'umuryango mugari kuri wa munsi wo kuzahura, tukazaba turi benshi aho tuzahura tukazabura naho twicara. Reka nihute mbajyane mu makuru atari ivumbi nanone mba mbafitiye muba mutazi. Ukraine irashe amato abiri nanone y'Uburusiya yakubitiye hano hafi yararimo agerageza kwegera neza Odessa. Ubundi bari bari ahantu mu mwobo, niba nahita mu mwobo niba ari indaci, niba ari ahantu hari mu kazu ubona ko bari bamaze. Ubona ko hari ahantu hahisha imbunda nawe ubwawe utashobora kuzibona. Mwababwiye mu minsi yashize nababwiraga mu bigwi cyangwa se mu bintu bavugaga abanya Ukraine, bavugaga yuko igihe icyo ari cyo cyose Uburusiya bushobora kongera kwigiza amato yabwo hafi wegera Odessa ko bazaburasa. Noneho bakubisa andi mato abiri, bamaze kuyakubita byihuse cyane ayo mato ahita arashwanyuka. Aza kugerageza ndebe neza icyogajuru cyacu ukuntu kiba cyabinkoreye, cyagerageje kumpa amafoto nubwo atari clear cyangwa atagaragara neza, ariko uraza kuba ubireba ukuntu misira aho yaturutse ndetse naho zagiye neza zikagenda zigahita zikubita amato abiri y'Abarusiya. Jyewe nabonye ari nk'abiri, ariko ibinyamakuru bindi byanditse iyi nkuru byo byavugaga ko ari amato atatu, ariko mu by'ukuri jya narebaga amato abiri bayashwanyaguje ku buryo ubu ngubu bari bayarimo bayatwaye n'abandi bari narifuti biyenda ariba harimo n'abandi bari bahaye rifuti, ubu barimo baraganira n'amazi kundi bayamazi hariya hasi bumva gaze ukuntu imeze. Numvise ngo hasi mu mazi ngo habayo gaze, ntumbaze simbizi nanjye nibyo. Bana numva gutyo ngayo nguko hari hashize iminsi Ukraine irikomeza ivuga ko yamaze kubona imbunda ndetse banabitangaza. Murabazi ko boko batajya batinda iyo babonye ikintu bameze nk'umwana w'uruhinja, bakomeza bakiririmba kugeza mpaka bagikoresheje. Bari bamaze iminsi bavuga ko bahawe imbunda zishobora kurasa amato ari mu nyanja, ndetse ngo bafite n'imbunda zindi ngo batashakaga gutangaza zishobora kuba zarasa indege ishobora kuba iri mu birometero yenda bakaba 30 cyangwa 40 bakaba bashobora kuyihamya. Ubu rero mu makuru tubonye mu binyamakuru birimo kwandika nibe na makuru yerekana neza bakubisa amato abiri y'Abarusiya agahita yicubira neza akajya hasi kubaganira na ntuza na gaze ngayo nguko. Reka dukomeze turebe aho muri Odessa. Murabizi ko nta ntambara iraba kuhagera uretse ko indege z'Abarusiya zigeze kuza mu minsi ishize nko mu byumweru bibiri bishize, noneho ziraza zirahabombarika zirikomereza kenshi cyane. Iyo zaje ntabwo zitinda, wagira ngo nazo ziza zizi ko bashobora kuzirasa. Ariko ku mato yo umunya Ukraine yari yirahiriye aravuga tuko byagenda kose amato tuzayaturitsa. Hari ikindi kintu ugomba kubanza nanone kwibaza mbere yuko ugatekereza neza. Ndashaka kukubwira yuko umunya Ukraine ikintu cyose avuze
bize akavuga ati ndakora iki kintu. Guys, mutangire mujye mubigenzura ku munota wa nyuma icyo kintu aragikora. Ni nayo mpamvu mu makuru nabahaye makuru mbabwira ukuntu bahigiye kuzaca kiriya kiraro cya Crimea kiva kuri Crimea kijya mu Burusiya. Kigizwe n'ibirometero hafi 55. Bavuze ko byanze bikunze nibamara kushyikira imbunda baboherereje bazahita bagituritsa ngo barashaka kwereka Uburusiya ko nabo bashobora kube uko bashobora kubababaza cyangwa bakabakora mu jisho bakumva ukuntu biryana. Rero ibi ngibi biragenda byisubiraho umunya Ukraine yego arinjego baramwambura ibyo ibaramwambura ibice bakarwana bakabatsinda bakabatwara imigi. Ibyo turabyemera ariko kandi nabo barwara inzika icyo bavuze bazakora barakizirikana bakaba baragikubise. Niba wibuka amakuru naguhaye amakuru ndi kukubwira ko byanze bikunze abanya-Ukraine bavuze ko bagomba guturitsa amato yose agerageza kuza hafi na Odessa. Ubwo rero aya ngaya barasaga uyarebye wabonaga ko yari arimo kuza asa nayegera kuri kote bariho. Noneho biba ngombwa ko bayashiramo neza bayakorera tageti barekura za misile ziragenda. Njye nabemereye ko nzajya mbakubita amakuru atari ivumbi kandi nta ruhande njya mbogamiraho kuko sindi umufana nta nubwo nshaka kuzaba umufana. Icyo ngomba kubaha ni amakuru mba nabonye tukayasangira nkabereka uko isi ihagaze n'ibindi biri mu gupangwa. Ngayo nguko, reka twikomereze mu makuru yacu. Andi makuru rero nayo akomeje kuvugwa, nayo nkiri kugira ngo nshakishe neza ndebe ko ariyo naya mato y'Abarusiya agera kuri 3 bavuga ishobora kuba yarohamye ubwo yarahetse ibintu byinshi cyane ari kubyerekeza muri Syria. Aya makuru atangajwe n'ikinyamakuru. Andi makuru nayo akomeje gucicikana ku mbuga za interneti, na makuru arimo kwerekana inde ari kwerekana amato abiri y'Abarusiya yarohamye. Kikaba ari ikinyamakuru cya Denmark cyitwa Denmark Updates, kikaba ari cyo cyanditse iyi nkuru. Amato abiri y'Abarusiya arohamye ngo yarahetse ibintu byinshi yarakuye muri Ukraine ari kubyerekeza mu gihugu cya Syria. Ni ukuvuga ngo si ubwa mbere aya mato ajya muri Syria. Hari n'indi nkuru nigeze kubaha ejo mbabwira ukuntu Uburusiya bupakira cyane bugapakira amato yabwo menshi noneho bukerekeza ibintu byabo ibintu bashaka gucuruza bakabijyana muri Syria. Rero mu mato abiri yarutura yari arimo kwerekeza muri Syria amato abiri akaba aguye mu nyanja yari arimo kwerekeza muri Syria. Ni amakuru turimo turabona arimo aracicikana, ariko mu bindi binyamakuru dusanzwe dukorana nabyo ntabwo biraba kwandika iyi nkuru. Biragaragara ko haciye nk'isaha imwe iki kinyamakuru gipostinze iyi nkuru. Ndakwibutsa ko ibyo cyari gitwaye amakuru avuga yuko ari ibintu ndetse Uburusiya bugenda bukura muri Mariupol muri Ukraine, ndetse bwato bumwe ngo bwari buhetse cyane ku buryo wabonaga ko bwari bwirengereye cyane ibintu bufite ari byinshi cyane ku buryo mu kujya kurohama utashobora kumenya n'impanuka ibiteye. Jyewe ndaza gukomeza ngo ukurikiranire neza iyi nkuru, ninza kuyimenya neza ntugire ikibazo ndaza kuyikuvira imuzi nyikuzanire yano mato abiri y'Abarusiya aguye mu nyanja. Uko byaba bimeze kose, jyewe nk'umupaparazi urenze ndaza kumenya icyateye iyi mpanuka ndetse n'icyatumye zirohama kandi zari ebyiri zikurikiranye. Ngayo nguko, jyewe reka mbe nkuretse ngushakire ayandi makuru atari ivumbi kuko ndamanyafite ndayashakisha umunota ku wundi. Uwiteka akomeza kumpera umugisha, ndizera ko uri amahoro kandi uhahuronke.